Nongiye kuguha ikaze aho duhima kuri cya makuru n'ibikorwa bya TV show y'inyuma y'amakuru mu Kinyarwanda byo kwizuba nongiye mana amagiye kwibanda kuri ibi ngibi aho uyu munsi ngiye kukuzanira ido nido ku makuru cyangwa se ku buzima bwa Sultan Makenga cyangwa se indwanya butaka y'umunyamurenge cyangwa se uko umuyobozi wa General wa M23 cyangwa M23 ukomeje kugenda aca ibintu hano muri Republika iharanira demokarasi ya Congo muri rasi yazo akunda gihugu aho yamaraniye cyangwa se nabo bafatanyije harimo nka Major Wingo ndetse na President wa M23 Bertrand Bisimwa bose bamaraniye cyangwa se gahunda ari uko bagamahoga by'umwihariko mu gice cya Kivu y'Amajyaruguru aho imirwano aho impfu za buri kanya bitewe n'intambara zihahora zirudaca zirangiye mu basi ya Republika Demokarasi ya Congo hari intambara kuhera mu mwaka w'1996 iyi ntambara ikaba ikomeza kugenda yibasira ubwoko bw'abatutsi ndetse nabo mu bwoko bw'abanyamurenge rero aka kanya inyuma ya Rurankunda cyangwa se ubukanya mpuzaniye uyu nguyu bita Sultan Makenga umugabo w'igikwerere umugabo utajyupfa kuvuga ijambo ngo aryibagirwe umugabo ugenda kuri gahunda kandi umugabo ukora icyo yiyemeje uyu nguyu rero akaba n'ubumwe bikorwa bimuranga ntajye cika intege bitewe n'uko akaba anafite system nyinshi cyane zo ku rugamba ndaje ndakwereka ntakubwire ubuhanga yagiye agaragaza ubugambara yahuje mu vento ndetse na FARDC kuri uyu munsi noneho aho nigaragariye ku mirongo y'urugamba benshi bajya bibwira ko umuntu yari umuyobozi batajya basha cyangwa se bitari byishobotse ko uwo muntu yabasha kuza ku rugamba cyase yagera ku rugamba ahubwo atuma bamwungirije bakaba aribo bagera ku rugamba ariko uyu mugabo Sultan Makenga wese ukabikora ahubwo we none uyu munsi noneho yigiriye ku rugamba imbona nkubone arasa na karahava n'ingabo za FARDC uyu mugabo Sultan Makenga bivugwa ko ari indwanyi karabutaka se kuko byaba byaraturutse kuki byaba byaturutse hehe ese ipeti rya general kuko yari kuye cyangwa niryo yihaye ni bya bindi wiyumva ngo ni ba general au programme babariye ba muri za FDL usanga na bazarendo aho usanga nk'umusirikare cyangwa se umujenerali ari general au programme cyangwa se iyo arabyishyizeho bitewe no kuba afite igitinyo cyangwa se afite amafaranga runaka cyangwa hari ikindi arushije ayoboye bityo agahita yigira general runaka cyangwa se akenshi akunze kwigira major general au programme nk'uko rero mu bizano muri Congo n'ubundi abantu benshi akunze kwiha amapeti nakibutse nk'uwitwa mu mbutu wayoboraga kino gihugu cya Congo n'ubundi yigize nawe yari yarihaye ipeti rya marshal ni ipeti idasanzwe mu gisirikare usanga rihabwa umusirikare wakoze ibikorwa by'indashyikirwa kurusha abandi yewe bagendera nta nubwo bagendera ku gihugu gusa ahubwo bagendera mu karere mu mugabane ndetse no mu isi muri rusange bakabona kuguha ipeti rya marshal ni ipeti ritungwa n'abasirikare bake cyane kuri iyi si rero rikaba ryaranatunzwe n'umuperezida wayoboye Congo uwo nta wundi ni marshal mu mbutu uyu nguyu rero akaba yarihaye rino peti mu buryo bwa opokrame bityo rero muco w'abakongomani benshi usanga amapeti bayiha mu buryo buri opokrame ese ni gute Sultan Makenga yabaye general Sultan Makenga rero wabaye no mugabo za FARDC cyangwa se igisirikare cya Republika Demokarasi ya Congo nyuma yuko abavuga urumbi rw'ikinyarwanda ndetse n'abatutsi by'umwihariko n'abanyamurenge bakomeje kugenda bicirwa mu rasi yazuba bwa Congo uyu mugabo nawe akaba ari mu bafatanyije general Rankunda kuba bashinga cyangwa se bava mu ngabo za Republika Demokarasi ya Congo bakayoboka ishyaka mu rwego kugira ngo bazarwanirire bene wabo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se banahuje imico uyu mugabo rero Sultan Makenga n'undi akaba yari major general mu sikaye cya FARDC akaba yarakomeye cyane bityo amaze no kugera mu 2023 yese anakomeza ndetse uyu mugabo binavugwa ko yarahagarariye cyangwa se yarakuriye urwego rushinzwe kumobilize ndetse no gutoza abasirikare muri Republika Demokarasi ya Congo mu gisirikare cya FARDC bityo rero ngakaba ibintu bijyanye n'urugamba no gutoza abasirikare ari ibintu bye cyane kandi ngaba azi system nyinshi zo kurwanira mu mashyamba ndetse no mu misozi mwenye mututibagiwe n'ahantu mu nyubako uyu mugabo bivugwa ko n'intambara yo mu kirere ayizi neza ngo ndetse na system ya M23 ikoresha yirukana sukoye 2025 buryo ngo niwe ubagiramo inama kuri uyu munsi nabwo yagaragaye ubwo yatangaga igitekerezo cyanatumye iyi skoyi isubizwa yoshije itabona dore ko yarigabye igitero ku mutwe wa 2023 ubwo intambara yaririmbanyije ubwo byabikubwira byabaye mu masaha y'isasaba dore ko indege ya skoyi yaritangiye kubarasa nyuma yuko yari ikoze mu nda n'ubundi skoyi ikarasa ingabo za FARDC izi ko ari umutwe wa 2023 General Sultan Makenga akaba ari umugabo umurebye wirabura mukuntu uyu mugabo ukabona nta magara menshi afite gusa muremure ushinguye uyu mugabo akunzwe cyangwa se akunze kugaragara atanga ibitekerezo cyangwa aganiriza abaturage by'umwihariko ahantu mu bintu iba yafashe abenshi bakibaza ko uyu mugabo akunze kuhagera cyangwa se abahageze ari uko intambara irangiye nyamara ibigaragarira amaso n'uko uyu mugabo ahubwo n'intambara burya aba yirimo ngahubwo akenshi n'uko aba we adakunze kugaragara cyangwa se kwigaragaza ku mirongo y'imbere Sultan Makenga burya uburyo M23 bwose irwanamo aho M23 bwose igenda ifata ngo n'uko uyu mugabo afatanyije na Major Wingoma ngo yabari aho hafi ngahe
henshi barwana adahari cyangwa se badahari yaba majoro y'ingoma yaba na sultani makenga we mu ventura isa nk'ikubiswe incuro ngikabanza kuyegezwa inyuma gusa uyu mugabo sultani makenga niwe nje kugira ntabwo nje gukora kuri w'ingoma gusa w'ingoma nawe kamaze mu kumozo gakati majoro w'ingoma ni umusirikare ugira murare no umusirikare ukunda kwisanzura no umusirikare uvuga indimi zigeze kuri eshanu uyu mugabo rero akaba nawe yaravukiye hano mu burasirazuba bwa Kongo hakomeje no kubera imirwano ikomeye cyane ihuza umutwe ayoboye wa M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC bano bagabo rero bombi bakaba bakomeje kugenda bafatanya bagenda basebye cyangwa se bandagaza igisirikare cya FARDC gikomeje kugenda kibigicanga ku rugamba rimo rubakuza ni umutwe wa 2023 nyamara icyo nakubaye cyo nuko umutwe wa 2023 bikomeje kugenda bigaragara ko urimo uragenda uzamuka mu ntera ariko abenshi bibaza impamvu umutwe wa M23 udafite n'ibikoresho bihagije waba urimo urarushinga za leta kugenda uzamuka mu ntera ndetse mu bikorwa ugenda ukora ariko wabirebera hafi babona ko iyo mu ventura impamvu iyobowe ifite ubuyobozi bwiza ugereranyije n'ingabo za FARDC rero bivuga ko leta ya Kongo yayobowe mu kavuyo cyangwa se igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kiyobowe mu kavuyo ndetse binagendera kuri ideoloji bakiyongeramo ndetse n'ibitekerezo bibi bya FDLR bikanatuma rero ari nayo mpamvu yo mu ventura ku rugamba ibahigika cyangwa se ibahanyura ni umucyo ikarusha ingabo za leta ya Kongo ikazitambukana nubwo nako ziba zitagize ndetse zikanaba zifite ibikoresho biremereye mu ventura ku munsi w'ejo bwo hagaragaye Perezida Bertrand Bisimwa imbere y'itangazamakuru arinzwe n'abajepe ba M23 bakomeye cyane abahungu batajya bapfa gusenewe banavuga ko abantu benshi leta ko ngo yanashinje ko cyabari igihugu cy'u Rwanda cyaba cyagize cyangwa se cyaba cyohereje abajepe bacyo kurinda Bertrand Bisimwa gataba arinzwe na M23 kuko n'ubundi iyi M23 leta ko ngo yu ivuga ko ituruka mu gihugu cy'u Rwanda atari igimutwe ingabo cyangwa se atari inyishyamba z'abakongomani ba kuko abakongomani bo ntago bajye gitekereje kugira umutwe ukomere kuri ahubwo ni igihugu cy'u Rwanda cyateye Rwanda nayo mpamvu nayo ntandaro kisekereza kumuza avuga ko azaza mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa azajya mu gihugu cy'u Rwanda agatera akambuka mpaka ageze i Rusumo ubwo ni ku mupaka uhuza u Rwanda na Tanzania gashaka ko Kongo igira imbibi zikora kuri Tanzania dore ko ibindi ari byo bintu bitabaho kubera ko kugira ngo uhuze u Rwanda uhuze Kongo na Tanzania byagusaba ko igihugu cy'u Rwanda ugikuramo kandi ntabwo wagikura mu giteruye bivuze ngo nuko Kongo ishaka gufata igihugu cy'u Rwanda ikakigira intara yacyo yayo maze ruyo Kongo bikayorohera kuba yaturana na Tanzania ndetse ikanavuga ko ishaka gukuraho iyi mitwe yose yitwaje intwaro nyamara Kongo imaze imyaka isaga 30 yose harabuze amahoro cyangwa harabuze gica dore ko magingo yangaya harimo imitwe isaga 230 yitwaje intwaro ndetse akaba yindi ivuka buri munsi igiteye impungenge nuko imitwe ivuka muri Kongo imyinshi arivuga ko irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ndetse bose bakaba bafite gahunda y'uko bazakuraho ubutegetsi bw'i Kigali nyamara bakabivugira mu mashyamba ahubwo bakomeza guhohotera abakongomani babambura imitungo ya ubwo ndavuga abaturage b'abakongomani bamburwa n'iyi mitwe yitwaje intwaro bivuga ko irwanya igihugu cy'u Rwanda nyamara igakomeza guteza akavuyo ndetse n'imagara mu gihugu cya Repubulika iharanira demokarasi iyi ya Kongo mbere rero nakubwira ko Sultani Makenga umwe mu bagabo batajya bava ku izima umwe mu bagabo batajya apfa gushyirwa hasi nayo mpamvu ubona mu ventura kenshi itangaza ko itazemera gusubira inyuma cyangwa itazemera gushyira intwaro hasi mu gihe leta ya Kongo yo itaremera ibiganiro cyangwa se itarahagarika imitwe yitwaje intwaro ikomeje kugenda yicaye ngo kuri batutsi ndetse n'abanyamurenge mu gice cy'uburasirazuba rero Sultani Makenga niyo mpamvu M23 ubona ngo itagipfa gutsimbuka niyo mpamvu ubona M23 bafite umutima wo kwihambira byose babikomora kuri uyu mugabo rero ngo uzobereye ku bijyanye no kurasa indege bakaba ari nayo mpamvu ubona M23 akenshi ikunze kurasa indege zo mu bwoko bwa Sukhoi 25 ndetse na zika helikopteri za gisirikare za leta ya Kongo yifashisha izimishaho ngo ndetse akaba atanahangayikishijwe n'izi drone leta ya Kongo yaguze nubwo leta ya Kongo ivuga ko zino drone yaguze arizo kurashisha igihugu cy'u Rwanda cyangwa se kurashisha umujyi wa Kigali nk'uko bigenda bitangazwa itangazamakuru bigiye bitandukanye bigenda biganira na Perezida Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo wiringiye cyangwa se uzi ko amahoro ye yose azava muri izi drone yaguze mu gihugu cy'Ubushinwa Sultani Makenga nawe ngo ntajya ahangayikishwa n'intwaro zo mu kirere bitewe n'uko nawe azi kurwana intambara mu kirere usibye ko M23 bitaragira ibikoresho bihagije mu rwego kugira ngo nayo ibashe guhagurwanya inzira intambara zo mu kirere ariko ubundi niyo bibaye ngombwa uyu mugabo ngo azobereye kurwana intambara zo mu kirere iyi ngiyi nazo TV show nyine nkaba nari Emmanuel Ciao Astra Vista.